How are you gentlemen? Mumeze mute banyarwanda. Amazina ni yandi ni Suleiman nagarutse. Naye nabibabwiye ko nzaba mari. Ariko sindi nyenye ndi kumwe na mugenzi wanjye. How are you guys? I'm fine. I'm good. You are good. Yes. Today tubafitiye insanganyamatsiko nkuko twe twababwiye mu kiganiro cyashize cyuko uyu munsi turaganira kuri REB and TVET. Cyangwa se RTB. Rero banyarwanda uyu munsi tugiye kubaha show. Tugiye kubaha amahitamo ya nyayo. Tugiye kubaha aho mwakura basic skills ndetse n'ubundi bumenyi buri hejuru ya basic skills. Rero uyu munsi turababwira REB ni iki, TVET ni iki, bihurira he, bitandukanira he, ese wahitamo icyo ugiye kwiga ejo ukiteza imbere. Uyu munsi rero turifashisha impuguke muri ibyo bintu ndetse siwe gusa kuko buriya nanjye cyane cyane TVET narayize uyu munsi ndi hano noneho mu ishami ry'ikoranabuhanga ndahari turi kumwe twaje rero ikiganiro cyo ni cya kindi nisobanukirwa mu Nyarwanda. Uyu munsi turahari ngo tubasobanurire ibyo mwumvishe. Rero banyarwanda icyo tubasaba nta kintu ni ugukurikira ibiganiro byacu mukarushaho gukurikirana ibikorwa dukora kugira ngo murusheho gusobanukirwa na byinshi. Natangira nkubazi ni iminsi yari imeze ite? Iminsi yari imeze neza, iminsi yari imeze neza cyane cyane cyane. So abantu bamenyereye muri Ready Stock. Today is the day naje. Today No is the day. So meze neza Suleiman. Yeah. Meze neza uyu munsi nanjye ndaje ngo tubwire abantu ngo urajya kabisa. Rero reka dutangire tubabwira TVET ni iki, REB ni iki. Ndabanza nibarize Rusi. Bundi REB meaningful yayo ni iyihe? Meaningful ya REB ni Rwanda Basic Education Board. REB noneho wayitubwiraho iki, ubumenyi itanga meze gute? REB ni ubumenyi rusange. Ubumenyi REB itanga buratandukanye n'ubwa TVET kuko REB ni general education. Ni general education ni ubumenyi rusange nyine, ubumenyi bwarimu, ubuganga, ubuyobozi, ibintu nk'ibyo. Rero REB nyine urayumva kuko RTB ngo ni imyuga n'ubumenyi ngiro. RTB ni ishami government y'u Rwanda. Ubuyobozi bw'u Rwanda bwaravuze gutese ko uyu munsi abana biga ubuganga bakiga ibibindi byose dukenera, ariko haza ikibazo kibazwa ngo ese kuki dukenera kugira ibyo dukora tukabikoresha abanyamahanga. Nibwo yatekerezaga ati rero kadufate abana b'abanyarwanda tubashyiriye ahandi mahitamo. Nibwo yashingaga ikigo cy'igihugu cya RTB, ikigo gishinzwe gutanga ubumenyi ngiro. Ubumenyi ngiro harimo ubumenyi mbere na mbere ugomba kuba ufite ikintu gikora gite, ngiro nagishyira mu bikorwa gute. Rero TVET ni ikigo gishinzwe gutanga ubumenyi kikagutoza ni gute ibi bintu bikora, wabikora ute. Rero RTB ni nziza. Ngewe ku ruhande rwanjye niyo nizemo, nize ibintu bijyanye na computer system and architecture, how to design a computer, how it work, how it perform the task. Ukamenya computer ikora ite. Mbega ibyo byose rero computer kandi turabizi science iri hejuru cyane. Rero abo abanyarwanda bakeneye ngo ko bamenye TVET cyari cyo basangamo iki. TVET basangamo ubudozi, basangamo media, basangamo technician z'ama automation, zigukora ama automation, automobile, ibintu byinshi muri TVET biba birimo. Ariko no muri REB ni badusise harimo icyo ariko buriya REB umwana wawe, ababyeyi benshi bajya bavuga ati njye umwana wanjye atabaye umuganga ntago byavamo. rimwe na rimwe akanaguhitiramo. Yes, abana benshi ababyeyi babo babahitiramo. So REB
dusangamo ubuganga, ubwarimu, tugasangamo ibijyanye n'ubuyobozi ya politiki. Abantu benshi bayiga baba barize REB. Ubundi buriya wabaza buriya na Kagame, ariko ntabwo mbabwiye ngo mujye kumubaza. Gusa REB aba barimu batwigisha batugejeje aha tugeze bize REB, bize general education. Abaganga batuvura bize general education. Dusangamo ibindi, dusangamo abanyamakuru, nubwo no muri TVT bariyo, ariko indimi, abantu biga indimi n'ubuvanganzo biga REB. So urumva REB nyine yenyiri inyuma ubundi. Noneho today is the day. Icyo twagarukaho rero TVT igihugu cyacu kirimo kiragerageza gushyiramo ingufu, ariko hari bimwe mu bigaragara impamvu igihugu cy'u Rwanda gishyize imbere TVT. Hari zimwe mu mpamvu twavuze yuko mbere REB ariyo yonyine yatangaga uburezi, ariko bihurira hehe noneho? TVT and REB bihuriye ko byose bayuzwa muri Mineduc, minisiteri ishinzwe uburezi. Rero iyo minisiteri, kuko n'ubundi nubwo twe bavuga ngo biga TVT, babarizwa muri minisiteri y'uburezi. Rero iyo minisiteri niyo yaje gushyiramo irindi shami rivuga ngo noneho umwana w'umunyarwanda ushobora kuba yize akiga REB, kuki tutamushyira handi mahitamo akiga n'imyuga akabasha kwiteza imbere? Ese wa undi none udashoboye kwiga bya bintu bya politiki yabasha byo byindi? Kuki ubuganga ntabwo ngarakomera bamushyiraho imyuga, harimo ubudozi. Imibare ngo ni isomo rikomera. Oya, ntabwo rikomera kuko muri TVT niho riba. Rero ni ukuvuga ngo leta yacu, leta y'u Rwanda irimo irakora ibishoboka ngo izamure ihame, ireme ry'uburezi, ariko yita ku myuga. Uyu munsi dufite abana barimo barakora ama embedded system, ama automation muri industry. Ejo bundi igihugu cyacu cy'u Rwanda tunaha felicitation His Excellence Paul Kagame, baherutse kubaka ikigo kizajya gikorerwamo imiti y'inkingo z'ibyorezo. Umukire Bill Gates niwe wagize uruhare kugira urwo ruganda ruze mu Rwanda, n'abafatanyije n'umuyobozi wacu w'igihugu barurwubaka hano mu Rwanda. Twiteze ko ruzakoresha ikoranabuhanga ryakozwe n'abana b'Abanyarwanda. Yes. Uyu munsi TVT barakeshwaho byinshi. Noneho uyu munsi dufite amakamera ari hano ku mihanda y'ama embedded system arakozwe n'abana bo muri TVT. Bana bazi gukora ibintu bikorera ku gihe, bifite latos, kubize muri computer system and architecture ibyo barabyumva. Real time operating system and architecture kweli. Is very very so good. So guys, na ibakundishe gusa ko no muri TVT harimo nandi mashami mwakiga menshi. No muri REB mwajyayo. Uri kuvuga TVT cyane. REB ewana bundi. Reka dusoze tugira abantu inama mahitamo ya nyayo. Tutitaye ko uyu yize ibijyanye na REB nkiga ibijyanye na TVT, ahubwo ibyiza bihe kuruta ibindi. Ese abayobozi bazanye ayo mashami yose bo bitaye he? Turajya hambere. Uyu munsi ubuyobozi bw'igihugu bwohereza abantu ku bigo by'amashuri kwigisha ibyiza bya TVT. Dusigarana iki twe? Muri comment baze kutubwira. Iyo ubonye abayobozi baza ku kigo cy'ishuri cyanyu bakababwira ngo mu by'ukuri cyane cyane abana biga senior sili, bajya bababwira ngo mujye guhitamo, muhitemo kwiga imyuga cyane cyane, kubera ko irarushaho gutuma mwiteza imbere. Abize REB muzategeza guhabwa akazi, ntabwo wajya gushinga ivuriro ryawe udafite ibishoro, biragoye. Ariko umuntu wize ubutekinisiye, gukora imodoka, yafata ibikoresho akajya ku muhanda. Rero si njyewe ukubwiye gutyo ngo wenda ngo ugendereho nawe urabibona mu buzima bwa buri munsi, ariko TVT nawe kandi urabizi. Oya, TVT ni hejuru, TVT ni hejuru. No, kuri RBA bajya bagira gato kayamamaza. Amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro. So duhurireyo. Naye ndagerayo nubwo nize REB, TVT ewana. Kuba warize ugasoza kaminuza ni byiza, warize muri REB, ariko ushobora kuza ugafata basic skills kuri computer. Zirahari amashort course, ushobora kugana ibigo by'amashuri biyatanga. Uyu munsi leta yacu irimo irashyira ku bigo by'ama GS
amagroupe scolaire ikayashyiraho ibigo bya TVET kugira ngo abana barusheho kwiga biteze imbere, ndetse kandi nanjye niho naprofitiye. Nanjye naprofitiye njya kwiga TVET, uyu munsi mpagaze neza mu ishami rya embedded system. Ahubwo se ndababwirira profitiyeho hano mwese mu ndeba nizi embedded system and automation system. Ndabasaba ahubwo mu ndangira akazi mu rugo ukeneye irrigation system n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga, urebe muri comment utwandikire, tuzaguha nimero. The Kasha Media irahari kugira ngo ikugezeho byinshi utamenye. Reka dusoze tubagira inama yuko Rwanda TVET Board ihari kugira ngo iteze imbere buri mwana wese, iguhe internship. Ako kana tuzagaruka mu kindi kiganiro twibaza ngo internship ni iki, muboneramo iki. Abantu twizera ko ntago tubizi. Ni byiza abana barasirimuka bakajya henshi batageze, tuzabigarukaho benshi. Rero The Kasha Media irahari kugira ibagezeho ibiganiro byasobanukirwa munyarwanda, ibagezeho ibiganiro byinshi dense murabibona mu minsi mikeya. Subscribe, share na comment. Dure mu kiganiro cy'ubutaha tubabwira internship program, akamaro kayo muri TVET ndetse na REB, ingaruka nziza zo kwiga zose zirahari. Mwige kandi muharanire kwiteza imbere. Rose, ndagushimira. Nanjye ndagushimira wakoze kuba witabiriye ikiganiro cyacu, umwanya waduhaye. Mwakoze cyane, byari byiza kubana namwe, nuko amasaha nyine akundi. Amasaha yahuje imyambi. Reka twizere yuko tuzahura mu kiganiro cy'ubutaha, kandi uramenye ngo nugakangwena ndisize burya nawe yaba ari amasabano. Tuzahura ubutaha namwe mwisigayo mwiguriye. Ciao ciao, bye, turabakunda. Subscribe the fast.